Tuti impande impande, ababyeyi ba Musasa tubahaye ikaze. Abashyitsi baturutse impande impande, ababyeyi ba Musasa tubahaye ikaze. Abashyitsi baturutse Gupima abana baje ku irerero, twamuha umwanya akatubwira uko bakuru. Murakoze. Nitwa Mukanteretse Alphonsine, nkorera ku kigo nderabuzima cya Musasa, nshinzwe abajyanama b'ubuzima, isuku n'isukura. Nk'uko turi mu cyumweru cyahariwe ubuzima bw'umubyeyi n'ubw'umwana, kandi hano tukaba dufitemo abana bagenewe izo serivisi, ahangaha naho twaje guhereza abo bana izo serivisi. Bimwe mu bikorwa turi gukora rero, umwana ari kugera hano tukamupima ibiro twifashishije umunzani. Twarangiza kumupima ibiro, hano twazanye ibinini by'inzoka turi kumuhereza, twitwaje vitamini z'ubwoko bubiri nazo turi kumuhereza. Umwana kuva ku mezi 6 nawe turi kumara kumukorera, tukamuhereza ongera intungamubiri, tukamwigisha uburyo ikoreshwa kugira ngo nagera mu rugo, umubyeyi amaze gutegura indyo yuzuye, nayo ayongeremo kugira ngo ijye kongera intungamubiri umubyeyi yateguye mu biryo. Mu bindi turi kumukorera mu rwego rwo kureba ko umwana nta mirire mibi afite ihutiyeho, turi kumupima aka gakoresho bakita MUAC. Turagapima iyo tukambitse umwana. Tugiye kubikora tureba ko ibipimo byose ufashe, turamutse tubifashe tugasanga umwana ari mu mutuku cyangwa mu muhondo, ikintu cyose kigaragara ko kiri mu mutuku cyangwa mu muhondo kiba gifite ikibazo. Ariko iyo tumupimye tugasanga ari mu cyatsi, umubyeyi turamufelicita, tukamushimira, tukamubwira gukomerezaho. Ubwo rero tugiye kubikora umwanya mutoya kugira ngo mwitegereze murebe ibyo turi gukora. Murakoze. Kuramo inkweto. Umwana turi kumugabanyiriza bimwe mu byo yambaye kugira ngo ibiro bye bitaza kwiyongera, tukamutwerera ibiro kandi atari ibye. Aba ni abajyanama b'ubuzima turi gufashanya. Umubyeyi, umwana yitwa nde? Umwana yitwa Era. Hanyuma se kumenya niba agwingiye? Tugiye nabyo kubikora, twari tugikomeje. Bimwe mu bikoresho twitwaje byo kureba ko umwana agwingiye cyangwa atagwingiye, tugiye kumupima uburebure. Niturangiza, bwa burebure bwe turabugereranya n'amezi afite, tuze kureba ko agwingiye cyangwa se atagwingiye. Bibi, allez, turyame. Bibi, allez, byiza. Ariko yitonda cyane. Tugiye kureba uburebure bw'uyu mwana. Ubwo rero ubu bagiye kurya, ariko tuba twanabateguriye n'imbuto, nazo ntabwo zijya zibura ku ndyo yuzuye. Mukaba namwe mwadufasha, mbese aba bana tukabereka ko namwe iyi gahunda bumva. Arutanze igitekerezo ngo tubanze tunabasengere. Turakwinginze kugira ngo ibyo kurya bitunge umubiri, byeze, bihumanure ndetse n'abaza kubikorera kugira ngo bizere. Abana muryoherwe. Warangaye wibagirwa kwibira. Tubazanire amata. Abana. Wowe igikombe cyawe kiri he? Umuco kandi ni byiza. Nyakubahwa Minisita, banyacyubahiro mwese, turabashimiye kuba mwigomye umwanya mukaba mwaje kudusura muri aka karere ka Rutsiro, umurenge wa Musasa. Mwana ishema ryanjye. Natwe turanezerewe kuko turi hano turi inzego zitandukanye, cyane cyane zireberera umuryango n'imikurire myiza y'umwana, kuko niho igihugu gishyize imbaraga cyane kuza kubaka Umunyarwanda ubayeho neza, ukura neza, uri mu muryango ushoboye kandi utekanye, kuko umuryango niwo soko y'imbaga y'Abanyarwanda, niwo shingiro, nicyo gicumbi cy'uburere n'indangagaciro na kirazira. Urumva rero iyo mu muryango bidatunganye, ndetse iyo tubigeze no ku idini turavuga ngo umuryango ni ijuru ritoya. Umuryango wagombye kutubera ijuru ritoya, nubwo tutaragerayo, ariko tuzi ko ijuru ari ahantu hari umunezero. Umuryango rero wagombye kuba hahandi ukura umunezero, kugira ngo abana baharererwe neza, bahabonere bwa burere, hanyuma nawe nugira wa munezero uzashobora no gukora kugira ngo urugo rwawe rutere imbere n'igihugu gitere imbere. Tubashimiye rero, nk'uko nyakubahwa guverineri w'intara yari amaze kubivuga, uruhare rwanyu murimo kugaragaza, kuko agace kanyu ka Rutsiro ntabwo twareka kubivuga, ntabwo gahagaze neza mu bijyanye n'imirire y'umwana no kugwingira. Gafite imibare iri hejuru, ariko iyo bigaragaye ko murimo gushyiramo imbaraga ni ikintu gikomeye. Akaba ari niyo mpamvu rero ko dutangiye ukwezi ko kwita cyane kuri ibi bikorwa bizamura umuturage, bigaruka ku miyoborere myiza no kwita ku muturage no kumuzamura no kuzamura umuryango, twatekereje kuza by'umwihariko ino i Rutsiro. Reka hajyeho. Uwineza Angelique. Yewe Mukeshimana Olive. Maze kumva icyo amategeko ategeka abashakanye nta gahato, nemeye ko wowe. Nyumve Fremu. Habamungu Suwede. Hakuzimana Firedina. Umbere umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje ku bubasha mpabwa n'amategeko. Kuva nemeje ko aba bose basezeranye mu butegetsi nk'uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Inka nziza ngo ndinganire n'abantu, ndacyamuka urabura uwangabiye inka we, ndacyamuka. When we are talking about reality, we give facts. Rutsiro, we fight against malnutrition from the grassroots.